de la voix du grand kivu ntabwo nayisega murenge tv nijwi rya kivu ngari nje ntabwo nilimita kubanyamurenge gusa tunatangira wi hari sutiyo notanga muri kuri community yanje ariko muri rusange byari kuri grand kivu muri rusange ituharanira icukeneye kugeraho icyari cyo cyose kirashoboka ariko hari cyo gisaba gisaba persistance guhozaho guhata nibindi byanga urebe ninzira nibyanga ugerageze birashoboka naraje ndashika reka mpite ntarukaho ngaho nibirebire cyane hari byo ntagiye mvuga tubivuze zo twa rumanya muremure cyane naraje ndashika 2015 iki kwereka ko destiny yawe nyine iyo ubihagurutsemo nazo bikunda nageza mu Kinshasa mu kwa mbere 2015 2015 mu kwa gatatu kuwo mwaka nyine mpita ntangira akazi kubona akazi ho hano bisaba iki ni nakahe kazi kahaba ni iyihe mirimo wenda nk'urubyiruko bagenzi bawe bari hanze y'igihugu bashobora kuza gushaka ino bakayibona bisaba iki imirimo yose barashaka kuyibona bitewe n'ico umuntu akora n'ico umuntu yize hari abakorera leta nkanje ni nkorera ku kigo gishamikiye kuri leta hari abari mu tuzi tumeze ngo twa politiki mu makabine politiki barahari abasore n'abagabo bakuru hari abari mu kwikorera ba entrepreneur ba businessman barahari hari abasirikare n'abapolisi bene uko nguko donc turi mu madomene yose ukihandagaza ukaje gutuka umuntu ngo kanakuriya ntakundo ngo amakuru twamenye ngo urawo ntakundo ubwoko ngo azagambanira ubwoko come on buriya rimwe tuzatureka kumva ibyo batubwiye turenge twibuka ko turi abanyamurenge dufite intere ikomeye yo kubana nk'abavandimwe uburyo umuntu wawe utuka wenda ni n'umuyobozi wawe hejuru cyane kandi buryo kugira ngo agere hari kuri rwego afite ibintu byinshi yakoze ariko harimo n'uruhare rw'Imana kumutora buryo kuba umuyobozi ni umuhagire ni ikintu cyoroshe kandi ngo uhaye ikaze wewe udutega amatwi umunsi ku munsi abadukurikira muri ahatandukanye abari muri Congo abari muri diaspora mu bihugu bitandukanye ku migabane y'isi itandukanye abanyamurenge ndetse n'abumva ururimi rw'ikinyamurenge turabibona ko mudukurikira kandi turabashimira cyane kwibutse wo dukurikiye ari ubwa mbere gukora subscribe ugakanda kuri iryo jambo abari muri Congo ni ugukora abonema abakoresha ururimi rw'igifaransa kugira ngo ibiganiro muzamukomeza mubibone nitwa Bonfise Gapangwa ndi Kinshasa muri capitale ya Congo aho ndi kumwe n'umunyamakuru abantu benshi basanzwe bategera bakurikira ariko nanone akabakunze gukora ibiganiro bye atagaragara uyu munsi twamutumiye kugira ngo tubashe kuganira abantu benshi banamubone akorera ikinyamakuru bita La Voix du Grand Kivu ndagira ngo mbanze muho umwanya abibwire turaza kuba tuganira ku bijanye n'itangazamakuru ariko nanone kandi tunagaruke ku buzima bwa hano Kinshasa cyane ko abantu benshi basanzwe bazi ko Kinshasa ituramo abagabo bakuru b'abanyapolitiki ariko murabona ko we akiri umujene kandi nawe ahagize imyaka myinshi araza kudusangiza ubuzima bwa hano muraho muvandimwe muraho Bonfils ndagira ngo utangire wibwira wenda abagukurikira ari ubwa mbere amazina nitwa niyibizi ruga jurishare ndo umugabo nduye hano Kinshasa nk'uko warubivuze reka dutangire wenda tuza ku buzima bwawe tutaraje mu by'itangazamakuru ukora waje Kinshasa gute waje ryari kubera ko Kinshasa mu busanzwe abantu bahafata nk'ahantu kure mu buryo usanga wenda nk'abantu bo muri est abatuye mu province ashobora gusaza atarahagera noneho abari hanze y'igihugu ho bumva ari mahanga wewe ico cemezo wagifashe gute wabitewe n'iki murakoze kuza Kinshasa kwanje bi ni ibintu birebire cyane ku buryo nshobora ku nako nzabyandikaho igitabo si nshobora nzabikora birimo ubuhamya burebure cyane bukubiye mu bintu byinshi
je pense que birimo na na nikintu cha destiny reka mvuge gutyo na vision zari muri vision yanje kuva kera cyane mbere yuko ngeraho nza reka nsubira inyuma gato baye ruguru mve ruguru nja i Rwanda kimwe nabandi benshi ariko aho hose mpaja muri nje harimo kuzagarukana mu gihugu mu Kinshasa precisément hari nabo nabibwiraga benshi naho Rwanda nari mvuze nabaga narabibabwiraga ndangije kwiga hariya dutangira gupiganwa dushaka utuzi 2000 aho ni 2013 ndagira ngo na 14 narangije kaminuza mu 2013 bibirina dutangira gushaka akazi 2014 icyabaye icyahise kiri declanche kuza kwanje nkora ikizama hano ntari babasha kuvuga ndagitsinda neza cyane kandi ariko ntibizaba ngombwa ko ako kazi kaboneka kubera impamvu runaka ntari bugarukeho cyane nico nahise mvuga mfata decision yo kuvuga ngo reka ngende ntahe ngende iwacu ndaza demarche kubijamo ukuntu naje ni ibintu tubyinjiyemo cyane en profondeur birimo amateka maremare reka mivuge birimo ubuhamya burebure ariko bushobora kuzakomeza abandi wenda tuzabuvuga ikindi gihe reka wenda tubuvugeho kuncamake kuko aya ni amateka inspira urumva aho ugezeho nyine hari icyo umuntu ashobora guhita yumva kuba waravuye aho wari uri ugaruka gushaka akazi mu gihugu processes ni byiza ko n'abandi bayumvaho nubwo utabivuga mu buryo burambuye antuka mvuze ngo tubivuge mu buryo burambuye zo dutwara hafi amasaha abiri kuko ni byose intambwe ku yindi burya kugera ku kintu ushaka wifuza wagiriye vision igihe kirekire birimo intambara nyinshi birimo ibibazo byinshi kandi bigoye shoze grave bikaba biza biremera cyane bigiye kuba ukabona ibintu uri mu nzira nziza bishoreye neza byagera ku munota wa nyuma icyo wari witeguye kubona kikama gipfa nari masha kuza nari niringiye ko hazabone ku buryo bwo kuza icyo gihe kuza byari indege yari amadolari 500 kuza gusa umuntu anyizeza kuko bishoboka nkayibona ku munota wa nyuma maze amezi abiri twaba tubyirukamo irabura 2014 fa irangira birabura ngo bibure nari Bukavu nza Goma nje kureba undi muntu nawe ngo abimfashemo ngo bigere ku munota wa nyuma birabura none umuntu arambwira ati peti noneho mashwe toke ubwo byanze je dois ngomba gufata izindi decision hari nkabivamo uko byanze nyine ko nari mbaza amezi atatane naho nari konja ari hani Kinshasa jusque là nta muntu nakabibwiye ndamashe bo ngeze Goma rero umuntu nawe wari wambwiye ati vi bukavuze turabikora ufite ico na ico yakoraga kuja ahantu utazi biragora nari nkeneye ama information nuwo mfasha kubona amakuru y'indege ibintu bimfasha kugenda numva ari ibintu bigoye nyine kuko sinari mbizi ngere Goma wa muntu nari nziye nahamaze une semaine yanga kunyakira kandi ariwe wampamagaye noneho ikindi kintu cyanca nk'intege ndimo ndavuga ikintu kivuga ngo kugira kuri destiny yawe bigiramo intambara nyinshi cyane noneho haza undi muntu dufitanye amasano ya bugufi arambwa ati nyumva iki Kinshasa uwo muntu kandi yaravuye yose vre arambwa ati kareka ntagi kujana yose kareka sa hantu wo kuja ahambira nka kujya ndagira ngo nimpubwiye kuja mu kuzimu ndagira ngo arahanyangisha bishoboka ati byihorere noneho imana iza gukorera mu wundi muntu arambwira ngo vision yawe wagize ukayimarana imyaka ingahe ari bivugira mu mutwe ngo uzoje Kinshasa kandi niyo uzatura niyo uzabonera akazi
ati se igiye kureka gusanga ubwo waciwe intege n'abariya ati washatse solution wenyine ukagenda mbibwe ubwo numuntu vraiment navuga ngo utari ufite position yo kubimbwira usa n'usuzugura icyukuntu ariko ngo abimbwire mzumva cyane kuruta abandi bose ibintu nagize narote nyine nifuje naharaniye byobuzwa nuko kanaka nakanaka batampaye service nifuzaga cyangwa bitakunze wenda nabo barananijwe Kinshasa aho nari konje kubwiye ko goma wa muntu dufitanye amasano arambujije Kinshasa aho nagombaga kuja kubera ubwitakwe ubwitakwe urumvise arico gutinyirira none sa mwana naza akabura kazi aho nagombaga nabo barambwa bati peti byihorere byihorere akazi bene uko nguko ariko atari ibo ari ubwitakwe ari uku kungirimba batate se naza bikabura azabadesi muri yo sansa ndabwaga ati no ngomba kujayo ningira yibigakunda sebo nibita nakunda ariko nzobe nageze ku nzozi zanje nje nagerageje ico nshobora gukora ubwo ico ndi kubwira abantu bashobora kutwumva nuko icuharanira icukeneye kugeraho icyari cyo cyose kirashoboka ariko hari ico gisaba gisaba persistance guhozaho guhata nibindi byanga urebe ninzira nibyanga ugerageze birashoboka naraje ndashika reka mpite ntarukaho ngaho nibirebire cyane hari byo ntagiye mvuga tubivuze byo twa rumanya muremure cyane naraje ndashika 2015 iki kwereka ko destiny yawe nyine iyo ubihagurutsemo nazo bikunda nageza mu Kinshasa mu kwa mbere 2015 2015 mu kwa gatatu kuwo mwaka nyine mpita ntangira akazi oui donc deux mois cyangwa un mois et demi nahise ntangira akazi ndagakora ko natanakoreye mu ngo bigere 2016 nko mu kwa 10 oya nakoza ku kazi kugera 2016 mu kwa 10 aho nakoraga mbere donc de 2015 de mars 2015 kugeza mu kwa 10 2016 nariko nkora aho ngaho guhera mu kwa 10 2016 kugeza n'uyu munsi njahandi n'ubu ngubu niho nkiri ubwo nibwo buhamya bwanje kuza bwa ni Kinshasa harimo ikintu gisa na aventure reka nkivuge gutyo aventure ni ko sinzi uko mbivuga hari nko kwitagupfa kugenda hari ugupfa kugenda je se bien sûr n'umundi hari abantu bafamiye nari ku gusanga bari bahari ariko nza tutavuganye ntababwiye ntaba sabye autorisation ngonze ndagenda mushike imana iramfasha birakunda ubwo mvuze Kinshasa nawe wovuga handi izo wifuza kugeraho nabifuza kuza Kinshasa baranje batuba tuvugana wese kuzaho bakumva ko ari ibintu bitangaza bigoye hano ni wanyu ni kure yego hameze nk'imahanga nkuko wabivuze ni kure no muri sud kivu na nord kivu na hariya iruguru cyangwa si Rwanda cyangwa nahe cyane cyane batamenyereye Kongo mukaba mwo kwibwiraga ngo nahantu abantu baba intimida babatuka bababwira nabi kujya nyine kwa bene wacu ariko birashoboka kandi uhageze yugeze ahantu uri adapta nawe ukahaba donc nta kigoye kirimo mwo bikora mutinyuke hano ni wanyu ahandi hose muri ya America hehehe ni heza sindahagira njewe voilà mutinyuke hano ni wanyu muzagaruke duture mu gihugu cacu kabisa wenda tugeze aho ngaho ubona akazi ka mbere uja mu kwa kabiri urumva ko wari ufite vision yo kuza hano ugashaka akazi ukagera ku byo wifuzaga kubona akazi ho hano bisaba iki ni nakahe kazi kahaba ni iyihe mirimo wenda nk'urubyiruko bagenzi bawe bari hanze y'igihugu bashobora kuza gushaka ino bakayibona bisaba iki imirimo yose barashobora kuyibona bitewe n'ico umuntu akora n'ico umuntu yize ni nko kugira ngo babyumve neza ni nka kwa kundi uko bari muri Kenya abanyakenya bose banyira igihugu siko bafite utuzi ariko badufite badufite mu madomene atandukanye natwe abatuye hano usanga bakora mu madomene atandukanye hari abakorera leta nkanje ni nkorera ku kigo gishamikiye kuri leta hari abari mu tuzi tumeze ngo twa politiki mu makabine politiki barahari abasore n'abagabo bakuru
hari abari mu kwikorera ba entrepreneur ba businessman barahari hari abasirikare n'abapolisi bene uko nguko donc turi mu madomene yose ico bisaba rero ni nka kwa kubundi ku handi hatandukanye competence nyine kuba warize nubwo nabatarize batubona kandi birashoboka bitewe ga nibyo ugiye gukora hari competence ariko nari mvuze hakaba bien sûr rimwe na rimwe kimwe n'ahantu hose kuba ufite abantu bagushorera abantu bagufasha bigufashamwe turabafite mu gihugu babikora kandi nibira ko babikora kimwe n'andi moko yose ni Rwanda biraha bandagira ngo nibwo hose taho bitaba kuba ufite umuntu wawe akaba yo gufasha kugira icyo ugeraho imbere na hano birakunda bo bafasha ndagira ngo bageze hano natwe niko byagenze nyine nkuko guko comparable na bino bihugu bindi biteye imbere wenda rutanze urugero muri Kenya nka Kenya n'ahandi usanga abantu bigiye batigiye muri ya systeme yaho bahagera diplome zabo zigateshwa agaciro niko navuga ugasanga n'imirimo benshi bakora ntijanye n'amasomo yabo barapagasa hakaba n'abandi bagira amahirwe kubera competence uko barubivuze bakaba bakora bihwanye n'amasomo bize hano mu mirimo ya hano Kinshasa isaba amasomo kubu haza warigiye handi birashoboka ko wahabwa akazi gafite agaciro kajanye na niveau yawe d'etude cyangwa naho gusa n'imbaraga imirimo isanzwe y'amaboko oya imirimo y'amaboko nahanira hari uretse ko bene wacu atari benshi bayikora ariko ibyo bya diplome yarubajije nje ntabwo nigiye hano bo nigiye muri Congo igihe gito antuka mu masomo mu mashuri yo hasi kugeza muri secondaire mu wa kane secondaire nayirangirije ahandi na kaminuza i Rwanda ariko ndakora n'abandi hari abandi bakora bigira Rwanda n'ahandi bo kugeza ubu ngubu nta kibazo ndabona cy'ama diplome yacu au contraire aho Rwanda niwe nigeze gusana nubona nkaho abantu bigiye hano muri Congo bakabegeza ijambo ibiki na biki ariko twe jusque là ntazo turabona vraiment ntacho baradusaba hano Kinshasa nasanze ari ahantu bakoresha ururimi rw'iringara cyane kurusha n'igifaransa mu buryo ushaka kuganira n'abajene bamwe wamubwira ukumva ko aragusubiza mu iringara mu buryo nibwo rurimi rudomina cyane wowe cyangwa abandi baza hano batari kavukire ba hano iringara kugira ngo murimenye ntibi ikibazo kugira ngo uza communicate nabo kimwe n'ururimi rwose ahantu hose ugeze uri mushasha rugufata igihe wihe natwe tuza byaratugoraga njewe naje ntaringara nari kenzi uretse ijambo rimwe gusa nari nzi muringara nza nkunda gusetsa abantu ni ijambo rivuga ngo te teni kuvuga ngo no oya apana naryo narimenye yigomba pana sinavirwana ndize narimenye yigomba kera ndi mu safari yo kuza ariko nshike hano kubera akazi ka mbere nakubwiye nakoze kara akazi gasana mu bucuruzi ku buryo nahuraga n'abantu kenshi mu meza ngahe deja nari ntangiye kukumva nkumva nyuma y'igihe runaka ntangira gusubiza ururimi rwose ni kimwe nuko wagenda muri Kenya utazi igiswahili uvuye dusupoze nk'i Rwanda waravuga nk'i Rwanda biragucanga igihe gito ariko nyuma y'igihe runaka ukiadapta niringara nuko nguko ntiri nagoye dayere izindi mbogamizi ushobora kuba warahuye nazo cyangwa muri rusange abanyamurenge bakunze kuza hano muri Kinshasa z'ubuzima n'izihe bw'imibereho ya hano sinzi ko nazita imbogamizi nibisanzwe wenda n'abandi batari abanyamurenge iyo bavuye mu maprovense yabo kuko abari hano gi Kinshasa sibakavukira baho gusa Kongo nini hari abava mu maprovense atandukanye imbogamizi bo guhura nazo bageze hano natwe wenda turashaka guhura nazo kwiadapta hari izuba ryinshi arashushe cyane kumenyera ubwo bushuhe ni kibazo hari uko kumenyera iryo ringara utaratega amamodoka wenda gukuranga kurara muri ville cyangwa hehe bizo birakugora kimwe n'abandi bose
Bo akandi ko nika kandi nyine kabe ni wacu kukubona iyo sura yawe isa gutyo bakahita bakwibazaho urinde bamwe bakakuhita ngo nabantu bitona bandingare bandingare nabantu baba ahangaha za marina za hehe ndagira ngo nimari na za gine bazaje gusa natwe defo bakakwibeshaho nguri nguriwe bene uko abandi bakakwita umunyarwanda ibiki ni vari ku hosimbogamizi se ni no turabimenyereye ni goma turaba ni rya twabagabira haba ibyo ni bisanzwe ari kugeranyije ico kintu uko gikorwa hano no mu reste bifitanye itandukano cangwe se hano no kwibwira ko aho bwari ho heza kuruta hariye hano umuntu ushaka kukwita ngo urumunyarwanda uwo ngo uhita wumva ko nawe ari kavukire wiriye swat wazagoma ari ama province yiwacu ariko abakinwa nti abakinwa ni bo batwitiranye n'abarangwa ni bandingare cyangwa kama kwita ngo urumwe Ethiopia abantu ba Ethiopia donc ebo ni mu gicuku ubu nibwo wenda bo batangiye kutumenya bivuga ngo hano barakwitiranya bakaba bo kwibeshaho ko mu isoko cyangwa handi hantu nyine muri milier bene uko ngo gutari ariko kuri milier professionnel baba kuzi kuri umukongoma niyo hari wo ushaka uyu gutuka nyine bisanzwe kujya kwabo ariko se ni ibintu bisanzwe rwose nta kibazo simbogamize urakoze cyane kuri ayo mateka wenda reka tuje mu gice cya kabiri kijanye n'itangazamakuru navuga kuri umunyamakuru ariko kandi uri initiateur cyangwa fondateur w'ikinyamakuru La Voix de Gra Kivu ni ikinyamakuru watangiye kigizigiye gikora kandi abantu bakurikirana cyane kubera ko gikorera mu gihugu kandi abenshi bakaba bari hanze yacu umuhamagara wo gutangiza ikinyamakuru cha La Voix de Gra Kivu wawutewe n'iki watangiye gute icatumye ntangira si La Voix de Gra Kivu gusa n'ibindi wenda twaba twaragiye dutangiza ariko bitavuzwe hano kandi wenda bitanari ngombwa ni kesiyo yo kumva ko hari sutiye cyangwa hari inkunga wotanga ku kintu runaka nabikoze dutangira La Voix de Gra Kivu ari uburyo wo gushaka ku gutera inkunga itangazamakuru rikorwa hano mu gihugu precisément mu bwoko bwacu reka mvuge gutyo hari message nifuzaga gutanga soutien yanje yari iyo ngiyo malereza mu bungu ndimo ndabikora buke ntabwo ndi active cyane muri izo kubera nyine ndi mirimo tuba dufite dufata umwanya hafi muremure cyangwa se hafi wose ariko nanone ndimo ndareba uburyo dushobora kuzagura bikaba binini kandi noneho bijya twatekereje tukabikora mu buryo bwiza twabikoze nkuko nani mbivuze twifuza gutanga soutien twifuza kugira contribution twotanga natwe mu kubaka igihugu cacu kuki wahisemo izina La Voix de Gra Kivu nari hisemo kubera ko hariya iwacu Gra Kivu muri rusange reka mvuge gutyo za Nord na Sud Kivu na za Maniema benoko nizo gazigize La Voix nizo digize Gra Kivu nise nabyise urabizi ko subiye inyuma gato pardon hakunda kuba ibibazo by'intambara n'ibiki benoko nshaka kubyita ngo nijwi ryaho hantu hameze gutyo hasa naho ibibazo buri gihe mbyitirira gutyo ijwi rituruka aho hantu juste kugira ngo bibe byo kumvikana cyane La Voix de Gra Kivu yatangiye ryari yatangiye muri 2019 ukwezi ndango ni kwa gatandatu wenda abadasanzwe bakurikirana cyane information ikiganiro cya mbere wakoze cyari ikihe wikoreye nande ikiganiro nakoze bo kiragasa ni gisekeje uko nuko cyari gisekeje naco ariko so kundi gusetsa cyari cyiza ariko uburyo nabazaga nta nzamvibuka nzabitegera ngo usanga seka nagikoranye na ex ministre Chirac niwe twagikoranye bwa mbere bien sûr nari ko niga niki cyakugoraga cyane umva utangira icangoraga ariko ndacabyumva n'abandi bantu benshi no baracyatuzumbaga bizanje wasangaga mfashe ijambo aho no kamubajije bien sûr nkamubaza ariko ngahita nsa n'umuprepara kugisubiza ari wumve sinzi uko byumvise
uzi kubaza umuntu kera mwavuganye ngo wewe uze kuvuga gutya na gutya na gutya wewe gifutwa twavuganye ariko nkamubaza namara nkama nibwira nkuko ari bunsubize ngahita nyatisipa nkabivuga nkavuga kama ntegura nkuko ari bunsubize woro gibzo ntibaho ngitangaza makuru azita la question subjective qui donne la moitié de la réponse ni nko nkuko nanje nagizwe umunsi wa mbere okay wenda tugaruke ku kirya kinyamakuru cagiye gikurikirwa cyane ufite amahirwe niko nabyita kubera ko wowe uri kuri tele utanga amakuru y'ukuri kandi ufite ubushobozi bwo gutanga amakuru cyane ko ibyo dukora twese bigenda bigaruka kuri communauté ku gihugu ku bwoko gutya ariko noneho wowe uraho ruzingiye mugani wababivuga hano harabayobozi b'amaparti politique hari abantu bafite imyanya ikomeye mu gihugu bakomoka mu bwoko bw'abanyamurenge nabandi ufite amahirwe yo kuba wabona ariko nanone ugasanga ni wowe ukora gakeya kandi ibyo ukora ari byo bikenewe cyane kuki udakora wenda nguze ugera kuri aba bayobozi ibibazo twumva biri muri communauté batanga ibitekerezo cyangwa bagico babivugaho kandi arico kinyamakuru numva n'intego yawe ariho ishingiye abayobozi barubuza ni bande ubwoko bwacu cyangwa abayobozi muri rusange simvuga ko ari ubwoko ariko nabakomoka mu bwoko bwacu ariko nabayobozi muri iki gihugu hari abayoboye badafite akazi kuri none ariko nabandi bakarimo nkuko nari mbivuze la voix du grand kivu ntabwo nayisega murenge tv nijwi rya kivu ngari nje ntabwo nilimita ku banyamurenge gusa tunatangira wi hari sutiyo notanga muri kuri communauté yanje ariko muri rusange byari kuri grand kivu muri rusange naho kuri ibyo warubajije turakora ibiganiro byacu hari abayobozi tubona yaba abanyamurenge nkuko warubajije dayero urebye n'ibiganiro byacu twa twaratanze ibyinshi ni harimo abayobozi muzo birebe vraiment sengiye gusita amazina ariko abenshi muri aba bayobozi baruvuze abenshi nabo tumaze gukorana nabo twa twarakoranye mu buryo umwe cyangwa ubundi uzababona birahari ikindi umenya nuko umuyobozi wese siko buri gihe avuga umuyobozi avuga iyo biri ngombwa iyo hari message ashaka gutanga ntabwo gusawoza ngo ngaho ngo ndashaka kutuganira ibingibi arabanza arareba eske nimbivuga kuko umuyobozi buri gihe izavuga zumvuga na benshi kandi muri abo benshi harimo abamukunze n'abamwanze uwo biinterprete ukundi donc avuga iyo biri ngombwa kandi yabaze ibyo agomba kuvuga ariko nkuko nari mbivuze benshi twarakoranye kandi turakorana ikindi bo bifuza gukora ibintu bisa neza bisukuye ariyo mpamvu nakubwiye ngo turimo turashaka uburyo tunavugurura serivisi zacu kugira ngo noneho tubone uko tubona abantu benshi batandukanye bataraba ubwoko gusa ahubwo turenge na grand kivu ngo twaratubivuze tuje kuri nivo ya Kongo yose nibyo turimo kabisa gutegura waruvuze ko ikinyamakuru kitari cha community imwe niko biba bimeze n'ubundi umunyamakuru ntagira parti pri ni umuntu w'abantu bose ariko urebye ibiganiro umaze gukora n'ubundi akenshi ni abanyamurenge babibamo kandi hano hariho abantu bo muri kivu noneho nagarutse kuri information ziri trended cyangwa se zivugwa cyane n'abantu bari hano navuga wenda tugarutse nko mu bibazo biri muri este kuri none dufite ba bitakwira bari hano dufite ba misare n'abantu baba bafite ibyo bavuga ni n'abadepite bamwe bafite mu nshingano kuki utabageraho wenda ngo ube wasangiza abantu bo muri kivu bose ayo makuru erezema iba hati mfite nuko nawe waje uko bimeze kose hari abo maze gukontakta mu minsi umaze hano uraza kubumbwira cyangwa ubwire badukurikiye nimba we barakwakiriye bose abavuze bose twaraba contact uwo bitakwira uvuze n'abandi batariwe benshi pe twara mu contact kenshi ndetse bwa nyuma nta mayinga birashize afete ni kurya nakubwiye ngo abayobozi bagira ukuntu bagira igihe bavuga kandi bitakwiraga ni umuyobozi ni umuntu mukuru nawe ntapfa kuvuga nubwo ari bitakwira ntapfa kuvuga igihe cyose ashakiye kibonetse ubwo ijwi ngo yamavuga oya ariko turamushakisha rimwe akaduha amarandevu rindi niba abatinya wenda ngo hari ikindi tumushakaho burya abayobozi ni abantu baba batinya akantu kose abanza kuobserva twaramukontakte kenshi cyane n'abandi
ubwo igihe ntikirakunda ngo batwemerere dukorane kandi se normal ubwo ni igihe nigikunda tuzakorana mu bayobozi bacu mbo niko tukunze kubyita ariko mu bayobozi b'abanyamurenge bari hano baba abagisirikare cyangwa se abandi bo b'abanyapolitiki hari uwo wari wasaba ikiganiro ngo kikwime turetse izo mpamvu za politiki zo kuvuga ati sigi ariko bisanzwe umuyobozi ntaza kwima ngo guhakanire eh aza kugira ko tuzabyigaho tuzabitekereza byoba byarabaye wenda ku mpamvu ariko ntamugaya tavuga ngo yanyikiganiro nje mpita muzumva cyane kubera ko wenda arareba ngo si message ngiye gutanga ngiye kuyitangira iki igiye kumara iki ese ntacu ushobora kunyiciraho mu minsi iri imbere cyangwa se muri karyanja yanje politique ntacu yonyiciraho niya binyimye cyangwa sangize gutyo mpita numva impamvu yabyo abikoze ngatambuka nashaka abandi nzoba byarabaye buramo ligne editorial ya la voix du grand kivu cyangwa ibyo wibandaho mu kinyamakuru cawe nibi dukora mu nani muri volets zibiri hari volet politique ubusesenguzo bwa politique tugasubira tugakora ku bintu bijanye no kuvugira abatishoboye niyo mirongo dufite kuvuganira nyina bata abadafite iryo juri ryo kuvuga nibyo tuhadukora ni navyo ngo tugira none ngo tubikore neza kurutaho ariko ni mirongo ibiri ndimo politique analyse politique na volley yo kuvugira abatishoboye hijya y'ibyo nta bindi ushobora gukora oya suko ngo nta bindi ushobora gukora wari waje mirongo ibiri migari nkoreramo niyo dukoreramo ariko bitavuze ko tutorengaho ngaho ngo tuvuge n'ibindi by'amateka twobikora twari nabikoze ariko imirongo yacu iri niyo niyo tugaruke mu itangazamakuru muri rusange rikogwa muri media y'abanyamurenge cyangwa abakongomani bakora ahatandukanye bo mu bwoko bw'abanyamurenge kuri none bamaze kugira ibinyamakuru ahatandukanye ubibona gute niki unenga niki ushima warubaje media y'abanyamurenge donc itangazamakuru y'abanyamurenge reka mbwe gutyo de kambe honnête hari byinshi zo gukora bikihari turacyafite urugenzi rurerure na umusiko navuze ngo tu nanje ndimo turacyafite urugenzi rurerure ubundi umunyamakuru agira ibintu nk'abingahe muranga ni mvuga gutyo ubwo nahita nireba na ukireba nundi ubu nabonye dufite amashere ndagira ngo yenda kungana nka zanka twagiraga zitara abamayima batarazitwara ndagira ngo dufite amashene hafi ahantu hose ashoboka kandi menshi ariko hari kalite umunyamakuru yakagize uwitwa umunyamakuru kandi nanje zindeba ngomba kuba mfite cyangwa se kuba nakagize icya mbere umunyamakuru ni umuntu ugenda akaprandira akabwirwa ukabwirwa ibintu wamara kubwirwa ibintu ntabwo uhita ubivuga kuryo wabibwiwe uragenda ukaverifya nimba bakubwiye ko ndi mubi ugafati tubana ku magurupe tugira amagurupe abanyamurenge burya turabana dukunda kwegerana dukunda kubana mu bintu byinshi amakanisa amakorali amagurupe ya whatsapp n'ahandi hatandukanye mugafata igihe muhamu mukritika wenda umuntu runaka hakaba umuntu urimwo w'umusore wenda mukaba mukritika Richard utuye muri Congo mukaba kontu Richard ari mubi ari umuntu mubari umuntu wanga ubwoko mwamara kumvuga gutyo hakaba umusore wamuruha karakara kuko buryo umuntu atunzwe n'ibyo yumva yamara kurakara kama kare ya shene akama guha mikoro we wazuntuka oro twe dufitanye wenda iki amabifa ama conflit politique cyangwa ibindi umunyamakuru bakwiriye kubanza kumva inkuru yamara akaverifya kandi kuverifya ni ukuja kuri ya source harya wumvise bababwa kwa kundu ukaze wamara kumva ukabona gutire inkuru ibyo wabwiwe ibyo uverifiye ugakuramo inkuru utanga icyo ni kimwe icya kabiri ni confiance umuntu wirwa confiance mvuga ni confiance n'abantu ushobora gufrekante umunyamakuru kigira uruhande abarizwamo ngo uyu ngakorana na bakanaka uwo si umunyamakuru uwo nguwo ni umuntu utangaza amatiku mumbabare kubivuga gutyo nanje birandeye izo mpamvuga kugira kugirwa confiance ni ukuvuga ngo bonfils waje wambajije none
ngeze umuntu kugabe nakugaye runaka genda nawe uje kumureba irizo nkubwiye ubigumane ntuza kwimucuranurira umukure mw'amakuru kuburyo nejo nzakugirira confiance kubera ibyo nakubwiye wabigumanye nuri ibyo yakubwiye wabigumanye ariko giri inkuru kuramo wewe witange bien sûr ariko harimo respect cyo ni cyagatatu ga respect kubaho umuntu nimukumva abantu bihandagaza muri za byamakuru bacu navuze ukihandagaza ukaje gutuka umuntu ngo kanakuriya ntakundo ngo amakuru twamenye ngo urawo ntakundo ubwoko ngo azagambanira ubwoko come on buriya rimwe tuzatureka kumva izo batubwiye turenge twibuka ko turi abanyamurenge dufite intereko ikomeye yo kubana kabavandimwe urye umuntu wawe utuka wenda ni umuyobozi gawo hejuru cyane kandi buryo kugira ngo agere hari kuri ya rwego afite ibintu byinshi yakoze ariko harimo n'uruhare rw'Imana kumutora buryo ku umuyobozi nimugira ngo ni ikintu cyoroshe urwego rwose umuntu agezeho rw'ubuyobozi buriye haba harimo kuboko kw'Imana alors kwihandagaza ukaje gutuka umuyobozi kubera amakuru wabwiwe utaverifye ukamwita umwicanyi ukamwita ibyo ntazi abandi ngo bakabita abarozi ibyo navyo nza numva ngo birahabacara kuko atakoze service ushaka ukamwita umurozi ibyo iyo basese tuireke tugomba gukura ni wumve inkuru uverifye numara kuverifya ukuremo inkuru ariko irimo respect umenye ukuri uha utukari umuyobozi utari wa community gusa jadi ukomoka muri community runaka ariko utari wa community ufite abantu amagana yoboye ariko ikindi umenye ngo si impamvuga mu myaka 30 parce que ibiza bihinduka mu myaka 30 ni impura n'uri ya muntu urya wazutukaga nzatinyuka kumuramutsa voilà donc tu as dukora dufite confiance dufite respect dufite respect navuze conscience ariko navuze conscience umutima nama umve ko wa muntu uri gutuka afite abana wenda afite abakwe nabuzukuru kumwandagaza arangije kuvuga wandike message des fois ku WhatsApp ukandika message ukamushira ku izina ritabaho uri muntu aho utuka wakagombye kwishyira umwanya wawe wiwe pardon s'il vous plaît nari kwa ngusa bagenzi banje abanyamakuru twihe icubahiro kwihe icubahiro muri mukazi tuhadukora kuko nitwihe icubahiro nitwiyubahisha nabandi bantu bazatwubaha nitwiyubaha abandi bantu bazatu ariko nitwisuzuguza tukora bira bintu uzarebe nkunda kubona kuri kuma WhatsApp bandika abanyamakuru bacu ngo batari professionnel impamvu batwita professionnel ubundi akatwitangaza makuru ngombwa sukura ko kwiga mu ishuri ngombwa sukura barabyize mu ishuri no ariko ngombwa nubikora neza neza uzaba professionnel nufata umwanya wo kwiga ngo bagutangaze inkuru imeze gute na verifye gute ifite source ariko itabangamira abantu siri tutwebwe no dufite ikibazo cyihariye cyo kwangwa ndeka mvuge n'andi moko menshi wamara wowe ukagenda uje gutuka wa muyobozi wawe kandi umuyobozi wenda niwe uhawe tuvuganira aho atuvuganira hari hejuru hari ikintu ntazanemezanya n'abantu bonfise ba bantu bavuga ngo kanakuriya ngo yanga ubwoko uhawita ngo yanga ubwoko n'umunyamurenge ntawe wenda bikunze kukuru abukunze kukurusha wowe icumu rusha gusa ni ukuvuga no gutukana reka tubagirire icyizere je dis bien abanyapolitiki yaba abasirikare barya muhamo bavuga ngo ntibagize gutya no tubagirire icyizere n'abagabo babajwe n'ibihari tubaho kandi wenda bafite icyo bahabakora ni question yo kugira gusa ngo tubagirire icyizere nta ruhande ndimo unyumve neza nta ruhande mpamvugira nje nemera ko umuntu wese wazabuze ngo navuze ntangira wagize urwego yagezeho yaba muri domaine y'abasirikare cyangwa abasivili ari imana iba yamuzamuye mwubahe wewe ugiye gutangaza amakuru wewe kuja kumutuka umuhe umufasha ahubwo kuba yotanga niyo yokora amakosa reka mzemere niba yoba yakoze n'amakosa uburyo bwiza si ukuja kumwandagaza ngo mutuke kuri WhatsApp no kuma YouTube oya reka ahubwo dutange contribution yacu mu kubaka community yo kuyisenya rimwe dukora turayisenya yo kuyubaka hari ikindi kintu cya kane nari ngiye kuvuga kirango umunyamakuru ni ukuvuga no a la manipulation kavuga gutyo iyo bakushaka kumanipula
kumanipira mvuga kugukoresha kugukoresha ni ukuvuga ngo ni kurya navuze mu kicara ku rubuga rwa WhatsApp cyangwa se umuhana aho mwicaye bakakubwira ukuntu ndi mubiri shari mubi utanamuzi bakambaga ngo wewe umunyamakuru uzaduhe mikoro tumuvuge kandi uzukora ibiganiro buri gihe bimusera bimuvuga nabi abo bahaba kumanipira uyu munsi okay niba ashake bahaga umugati da ibyo birashoboka niba ashake bahaga umugati ariko nawe uri umugabo cyangwa uri inkumi bo musore w'umukobwa cyangwa umuhungu wibuke ko nubwo umutuse wa muntu akubwiye ngo umutuke bagahaye umugati uramutuse ariko wibuke ngo ahari kumutuka kwawe bisenye byinshi kuruta iyo wari guceceka rimwe na rimwe silence yomera neza kuruta kuvuga so ntukemere ko abantu bakumanipira ngo bafite icyo bahabaguha oya ntukemere ko bagushuka ngo tukakanaka muvuga kanaka nabi kuko ejo hari igihe bo bazahura na wa wundi kandi birashoboka boshobora kandi kuzahuza ariko uzagira isoni kubera amapropo kubera amajambo wavuze wasohoye mu kanwa kawe waho tuka wamu mu kwiyubaha kwacu no kwirinda manipulation kwirinda gukoreshwa n'umuntu kunyunguza ubikore ari uko wabiverifye wumvise ico bivuga aho nari nahavuze ikindi ni kwiga kwa prendre kuko nabivuze akazi kunyamakuru ngo basukura mu ishuri nguje kwiga journalisme woba warize ibindi bitandukanye ariko kubera kwiga kwihugura kuma YouTube ubwo nta kidahari wo kwihugura ugakora akazi kawe neza cyane bifite ama règles uzo kwiga ukaba umunyamakuru mwiza cyane nuko no bivuga ariko ikirenze cyose none reka bitwikira mu kintu mu bintu birenze byose izo twikira ibintu byose nari mvuze ni inyungu ziri supreme inyungu zikirenga zirengeye byose kumenya ko ari mwene wanyu kumenya ko ari umunyamurenge mwene wanyu wahutuka kumenya ko ari uhausebza abantu bumva ururimi rwacu ni benshi yaba bari abo tuba turwana uyu munsi yaba abarundi bumva ururimi yaba abanyarwanda bumva ururimi igice kimwe wenda cy'abagande simbizi mu rurimi imagine kuvuga ngo ututse umuntu ku nkuru utaverifiye bugiye kwira umugoroba umwe inkuru ye yazungurutse isi yose abantu bamumenye nabi uko atari kubera wowe gusa inyungu ziri supreme tuzitwikire tuzikavaringe iyo ukora amakosa urebe uko umutwikira ni mwene wanyu kugira ngo ejo utazavishuza niyo message nifite guha abanyamakuru mara okay, urakoze cyane iyo yari inama kandi werekana n'ibitagenda tuje wenda kubyo rero ushima urekonesa mu bikorwa n'itangazamakuru muri rusange bo ico wi ni ikintu cyiza cyane naco nacho nari guheraho dayere ibyo nshima birahari kandi nazo ni byinshi impamvu wenda ntabihereho nuko ibyo deja byakozwe nareko ndeye bitarahura kugira ngo tugere ku rwego rwiza ubu ngubu byaroroshe cyane ko ibintu byaberaga ahantu tutabasha kugera duhita tubimenya uwo munsi ikintu kirabera mu minembwe uwo mugoroba tukaba twakimenya kandi avec detail rimwe na rimwe n'amafoto ikintu kirabera muri Amerika tukakimenya ikintu kirebera ni Kinshasa muzamubona hari amadeklarasiyo yenda kominote ikunze gukora n'ibindi bitandukanye kandi bakakora mu izina ry'abanyamurenge babikora hano saa sita niba ari saa sita za kumanywa bikagera 18 za nimugoroba mwakimenyaho muri Kenya cyangwa hehe i Bugande no muri Amerika donc icyo mvuga nuko izi media zacu za contribute cyane kumenyekanisha nano ni ibibazo byacu kurutuko andi mashene ari kubikora la voix du grand kivu ari wavuze shene yacu ngo arubivuze twe ndero namwe nabandi iyo tugiye gufata declaration du suppose gutyo nje mpitanye fata yose kwingana ndetse ho bari na commentaire ziri positive twifuza ko wenda abayobozi bategera zose tukazitanga yaba ifite iminota 50 yaba ifite isaha tukabitanga ariko izindi media usanga zigenda zibikata z'abanyamoko wenda zandi moko ugasanga zagiye zikatakata icyari gifite iminota 50 bakaba batanga iminota nk'5 cyangwa ingahe gusa kandi rimwe na rimwe bagakuramo ya mapoint mwebwe mukeneye ko ari yagenda bo bakanga kuyatanga
contribution yacu rero nkitangaza makuru nuko ibazo byacu za community twagerageje kuvura makubi kubikuvura no kubitanga kubimenyekanisha bigomba gutangwa ubu ngubu ibintu birakorwa niba bikorwa muri Sud-Kivu bagahita bimenyesha hano ati itangaza makuru na WhatsApp bien sûr abarandi batarabanyamukuru ko batanga inkuru bakavuga ko hari hari kibazo runaka kandi bivuga ko Kinshasa igicikora aba abari hano n'abari Kinshasa nya politique bakabonaho bahera baje kuvuga ati dore dore ibi nibi nibi wenda bafite nka amafoto na video agaragaza cakimbo bakabijana hangaha kuzerekana mu buyobozi bukuru bw'igihugu niba hari n'igikorwa kigakorwa kubera ko zahereyega kuko bifite source nono iyo source ndahandi biva ni mu banyamakuru ni byinshi vura abantu bashimira kuko bahagurutse kandi bahabakora ni kesho gusoba ngo dukorane tubikore none ho ubunyamwuga tugeragezemo kongeramo professionalism no gukorera hamwe turashobora kubikora neza ndabyizera abanyamurenge bo muri rusange nka community arumva abanyamakuru bakorana n'ubundi community bo ubona itangaza makuru barifashe gute abanyamurenge nabo hari numva yaba nari mfite wenda pouvoir yo kwirucho mbabwira ariko sinyifite agusa ni kanalize kanje nokora gato uko mbibona bagomba kugirira confiance aba banyamakuru bacu confiance mvuga ni ukumenya ngo uyu muntu arashaka kubikora neza niyo wenda ari umwiga par exemple atarabikora neza ico kigano cyambere nakubwiye nakoze na excellence nakubwiye twabikoranye bwa mbere yahise ambwira ati yego nanje nta notion nyinshi mfite muri zo ariko numva wako sora kanaka kaje nakubiye kubaza ngahita mutegura kugisubiza wi niba hari ico tubona umunyamakuru wacu adakora neza tumushigikire harababuze ibikoresho bihagije iyo nibogamize harababuze harabaza gutara makuru kayabima kandi ukabwo yahagabandi andi moko tubagirire confiance tubabwire ngo ni mukosora utunutu niba ngo tubashigikire mu buzo babura kuberako iwe uwo ngwo mwene wanyu yo gukorera ibintu neza kandi byiza kuruta undi wari we wese tubagirire confiance tubizere nitumara kubizera tubashigikire ibintu bizagenda neza kandi bizatungana okay risha reka tugane ku musozo ukiganiro nagushimira cyane kuba watanze umwanya wawe ukabasha gusangiza ibitekerezo byakubijanye n'uyu mutwaro cyangwa se aka kazi k'itangazamakuru katoroshe watangiye kandi vraiment félicitations kubera ko twebwe abari hanze y'igihugu biradufasha cyane ariko nanone ukaba wanavuze nk'umwe mu rubyiruko rw'abanyamurenge ruri mu gihugu muri capitale waje ufite vision kandi ukaba umaze gutera imbere narabibonye wenda niba hari ico wumva ntakubaje washakaga gusangiza abagukurikiye naguhe umwanya hanyuma tugasoza yari no kugushimira ndaboro kubagize umwete wewe z'umwihariko vraiment ndibuka ko yampamagaye imbere y'uko uzukiri muri Kenya hakiri nko kwezi kurenga niba nibuka neza nshaka kubona ariko ngucogorera wenda sa n'ugucogorera naje nabaye nkawe nabaye nkawe waranjogore ndaza karya ko gucogorera umuntu rimwe nemwe suka ubumwanzi ahubwo ni kurya nakubwiye wa muntu wazumwe ngo reka kuza atari uko anyanza ahubwo ari impungenge ati sura muntu naza ntibe umugendekere ko yifuza ariko kuba waragize courage ukazwa ukagera hano mu gihugu cawe le fait yo kwagira gusa uko umutwe hari umutwe arumunini watuye ikindi byigishe nabandi hano ni wanyu afite ari kujya navuga Kongo nini nk'umuntu wakuriye mu minembwe cyangwa iwacu nje nari iwacu hari mu rurambo kumva Kinshasa hari mu mahanga kandi se vrai ni kure ariko ubu byaroroshe n'indege ntizigihenze cyane woza ukahagera woza ukanahatura birashoboka nubwo hagoye afite uko hagoye ariko haratuye hari abantu bahatuye mugaruke abantu iyo bari muze duture hano ni iwacu twabe turi benshi kwaba kwacu turi benshi biza n'izindi imbaraga n'izindi imbaraga nituba turi abajene benshi ndetse n'abagabo kuri bashaka baza haragoye ariko hatura kuko n'abandi bohatura niyo message ufite notanga baze duture yaba hano yaba hege zagoma hehe duture mu gihugu hano ni iwacu niho honyine
naho mwogenda kure ariko iwanyu ni hano basi nubwo mutanagaruka gutura ariko muza muhasure muhagere gutyo nimuhagera cyane n'inyota yo kwaturiza ruhibe ize kubera kuko mwahamenyereye kuhagenda niyo message noha abantu babasha kudukurikira kuri uyu munsi ndagushimiye cyane reka ngushimire nawe wakurikiye ikiganiro nkwibutse gusura channel ya La Voix de Kivu wenda niba utasanzwe nayikurikira iriho ibiganiro byiza birimo amateka y'abamwe mu bayobozi dufite ariko kandi nibigenda bikorerwa hano muri Kinshasa ukore subscribe ukore abonema uzazukurikira ibyo biganiro murumva ko banafite kwagura ibikorwa mu menya makuru yo mu gihugu nanone ubaye utarakora subscribe kuri BMC ndagusaba naho kwikora kugira ngo nubundi uzubone ibindi biganiro byinshi by'umwihariko byakorewe hano Kinshasa uzagenda ubona ku bantu batandukanye mwari kumwe naje Bonfils Gapangwa mugira amahoro y'Imana turi kumwe naho utandukanye.